Haleluya, haleluya, haleluya! Birandenga, birandenga. Iyo ngeze mu nzu y'Imana mbura icyo mvuga, nkabura icyo nkora, mbese nkumva ibintu byabaye ibindi bindi. Ariko ndi imbere yanyu nje gushima Imana ntizimbye mu magambo. Amazina yanjye nitwa Madarina. Nje hano gushima Imana ku mirimo n'ibitangaza yakoreye umuryango wanjye, ku mirimo n'ibitangaza Imana yankoreye. Nari ngeze ahantu habi, nari ngeze ahantu ibintu mbona binkomeranye. Ubwo rero ukwezi kwashize narahinze. Maze guhinga nk'uko abandi bahinga, tugeze mu gihe cy'ihinga, igihe cy'isarura kigeze, abandi babyeyi barasarura, iwanjye nsanga ibintu byose byadogereye. Nahinga udushyimbo nkabona ntibikunda, nahinga utujumba nkabona ni uko. Mbese umurima umbera ikibazo, umurima umbera ikibazo. Ariko ndasenga, ndasenga, negera Imana, ndasenga Imana, ndayisaba ngo imfashe, Imana ndayisaba ngo ingirire neza. Imana yo kabyara, ndashima Imana ko uku kwezi Imana yampaye kweza nkarusha abaturage bose b'iwacu. Reka nkubwire, inshuti yanjye, reka nkubwire, burya ujya usenga, ujya usenga Imana, usenga Imana, usenge Imana nitanga byose. Imana yaje ikagera no mu murima. Ubu ngubu ndababwiza ukuri, narejeje, ibijumba birera, imyumbati irera, ibishyimbo birera, mbese sinababwira. Iri shimwe rero sinaryihererana, niyo mpamvu navuze ngo ndaza mu nzu y'Imana nshima Imana, kuko najyaga mu cyumba nkarira. Ubwo ni byinshi navuga, icyo ngicyo nicyo cyari nyamukuru. Ndashima Imana ko yankuyeho abasetsi, ikampereza kweza nanjye nk'abandi. Ndashima Imana ko ku musozi w'iwacu aho dutuye ihaturindiye. Imana yo mu ijuru ishimwe. Navuga byinshi, ariko reka sinizimbe mu magambo, mumpere Imana icyubahiro. Imana yarakoze, Imana yagize neza, ndayishimiye. Nanjye natanze ituro, nakoze ituro ry'ishimwe. Rero reka dusabe Imana ikomeze iduhane umugisha. Haleluya, haleluya, haleluya! Mvugire nk'Imana, Imana yarakoze, Imana yangiriye neza. Mfite amashimwe agera kuri atatu. Kanegere mbabwire, mfite amashimwe agera kuri atatu. Imana yagize neza, Imana yambereye Imana, Imana yaranyeretse, Imana yankoreye ibitangaza, Imana yanjyanye mu ndege, Imana yanjyanye Dubayi. Nari mfite isengesho rivuga ngo: "Mana, ndifuza kujya hanze, Mana, ndifuza kujya mu gihugu cyitwa Dubayi." Abashuti banjye bose bajyaga bambwira ngo Dubayi, Dubayi. Nanjye rero ndavuga ngo: "Mana, uzamfashe." Ubu rero ndashima Imana ko nageze Dubayi. Ndashima Imana yuko uko bwije n'uko bukeye Imana ibana nanjye. Ndashima Imana ko nari mfite umwana najyanye mu kigo gihenze, hanyuma icyo kigo biza kuba ngombwa yuko umwana wanjye atagikunda, kandi icyo kigo nabonaga cyigisha neza, nkabona abana bariga neza, nkabona baratsinda. Namwe murumva, ikigo umuntu yishyura 800,000 ku gihembwe ntabwo ari ikigo cyoroheje. Ndashima Imana rero ko umwana yatangiye kungora ngashaka kukivaho, ariko nasenga nkatanga icyifuzo: "Mana, ndakwinginze," Imana ikanyumva, ubu ngubu umwana akaba yarahagumye. Ikindi, ndashima Imana yuko imodoka yanjye yari yagize ikibazo mu mapine ahantu nari nagiye, mbona ngiye kurara mu muhanda. Ndasenga Imana, Imana ndayisenga ngo imfashe ibintu bigende neza, kuko murumva namwe guhagarara ahantu ari nijoro utanahazi ntabwo byari ibintu byoroshye. Amashimwe yanjye ni menshi. Ndashima na ko ikindinze, ndashima na ko indinze n'umuryango wanjye. Ndashima Imana pe. Ibintu nashima ni byinshi, ariko muri make icyo nashimaga Imana, ikintu nyamukuru gitumye nza gushima Imana imbere yanyu, nashimaga Imana yo mu ijuru yuko yamfashije nkajya muri icyo gihugu numvaga nshaka kujyamo. Ubu rero amashimwe yanjye nayo, Imana ijya yumva gusenga, Imana yarakoze. Ku bw'izo mpamvu nateguye ituro ry'ishimwe hariya, nazanye amavuta utujerekani dutanu, nzanye umuceri, nk'uko mubibona nazanye n'igiseke cy'abashumba. Hanyuma hari ijambo, sorry. Hanyuma hari ijambo nagira ngo rwose nshimire buri wese wansengeye mu bibazo byose nari ndimo. Imana ibahereza umugisha. Haleluya, haleluya, amena.